mana numva naguyeka muri kijawa yanguye nabisoka mana ayijana muri amerika ayijana oceania ayijana muri asia ayereka abazungu imuse murebi mana muri kijibyo yakoze Vanisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uza gukenera za gusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo amashiyani twumve nusuya mashimwe mu mutima wanje Imana yankoreye ntawabirondora birenze ubwenge bwanjye birenze uko mbitekereza abari kure n'abari hafi muze dushime Imana nusubiye amashimwe mu mutima wanjye iby'Imana yankoreye yambera ntawabirondora Nzuko mbitekereza ese nuko mbivuga abari kure n'abari hafi muze dushime Imana shimwa nyagushimwa wowe wankoreye ibikomeye umutima wanjye uranezerewe akira icyubahiro shimwa nyagushimwa wowe wankoreye ibikomeye Mutima wanjye uranezerewe akira icyubahiro Muri mukorera abantu irenze ubwenge bwabo ukora ibyananiye abantu mana ndetse n'abanyabwenge Ukuntu urera ipfubyi ukita kubapfakazi n'abadafite shinge na rugero uri Imana nyamana uri Imana ikomeye cyane uri Imana ihebuje nyir'ingabo Imana akira icyubahiro shimwa ndagushima wowe wankoreye ibikomeye Umutima wanjye uguwe neza mana akira icyubahiro Shimwa nyagushimwa wowe wankoreye ibikomeye Umutima wanjye uranezerewe akira icyubahiro Amashya Erutse kukubona ukora ibikomeye Birenga ubwenge bwanjye mana numva ndishimye Wakijije uyu mubiri ukiza n'ubugingo Yewe Uwiteka Imana numva naguyeka Nkurikije aho yankuye nabisohokana Imana ayijana muri amerika ayijana oceania ayijana muri asia ayereka abazungu imuse murebe imana nkurikije ibyo yakoze kayanyishoboye
bizagira iherezo hari igihe tuzaruhuka imirwa n'imihate tujyaza mu ijuru ryera yateguwe na Yesu imibabaro izashira abera turuhuke ibyo byose mureba ndabarahiye izagira iherezo Se nibura macane kandi byishimo cyabwo birashira mamudahindu katugumane mwamu bugingo gacu ni umusi nibukerwa se nibura macane kandi byishimo byabwo birashira mwamudahindu katugumane mwamu bugingo gacu nk'umunsi nibuke rwose niburamba cyane kandi byishimo byabwo birashira mwamudahindu katugumane gumana nanjye kuko umunsi ukuze dore burije mwami ndagushaka nimbura abandi bose bo kumfasha tugumane mwami tugumane goshyiramo ingoma neza ndirimbe shyiramo ingoma neza ijyana n'iyo ndirimbo mwamubugingo gacu ni nk'umunsi nibuke rwose niburama cyane kandi byishimo byabwo birashira mwamudahindu katugumane mwamubugingo gacu ni nk'umunsi nibuke rwose niburama cyane kandi byishimo byabwo birashira mwamudahindu katugumane gumana nanjye gumana nanjye kuko umunsi ukuze dore burije mwami ndagushaka nimbura abandi bose bo kumfasha tugumane mwami tugumane gumana nanjye kuko umunsi ukuze dore burije mwami ndagushaka nimbura abandi bose bo kumfasha tugumane mwami tugumane amaso nare mbuza mbonekere
sabona ubwiza kaba bwo mwijuru zasiga vuba umwijima wo mwisi no mwiparyanje tuzagumane amaso naremba uzambonekere sabona ubwiza kaba bwo mwijuru zasiga vuba umwijima wo mwisi no mwiparyanje mwami tuzagumane gumana nanje gumana nanje kuko umunsi ukuze taraburishe mwami ndagushaka nimbura abandi bose wo kumfasha tugumane mwa mitu gumana nanje kuko umunsi ukuze taraburishe mwami ndagushaka nimbura abandi bose wo kumfasha tugumane mwa mitugu niri umwanzi n'umwe turi kumwe kandi amakuba ntambabaze cyane intorezo yu rupfu yaracitse byose ni byiza nitugumana singira umwanzi n'umwe turi kumwe kandi amakuba ntambabaze cyane intorezo yu rupfu yaracitse we byose ni byiza nitugumana nanjye kuko umunsi ukuze baraburishe mwami ndagushaka nimbura bose bo kumfasha tugumane mwa mitu Aleluya Singira umwanzi numwe turi kumwe kandi amakuba nayo nambabaze oya intorezo y'urupfu yaracitse kera byose ni byiza nitugumana singira umwanzi numwe turi kumwe mwami kandi amakuba nayo ntambabaze mwami intorezo y'urupfu yaracitse byose ni byiza nitugumana gumana nanjye kuko umunsi dore mwami ndagushaka nimbura abandi bose bo kumfasha tuguma mitu aleluya Yesu ashimwe mama shansi nawe najyaga ngera hano haruguru bakambwira bati ari umuntu witwa mama shansi Musa ngo museka kimwe ngo mwambara kimwe mbega ngo karakteri zose ni zimwe nkahora nifuza kuzareba mama shansi Yesu ashimwe haleluya ngo rero namubonye Imana ishimye ko twapfuye rumwe intego ni yayindi dukomere Imana yacu amashyi ngiye kubaririmbira indirimbo nise umugambi w'Imana umugambi w'Imana ntawica ntawuroga ntawuburizamo umugambi w'Imana ntawuroga ntawugambanira
umugambi w'Imana ni uburizwamo nayo bakuvuga umugambi w'Imana amaherezo urasohora urabyumvise sawa Umugambi w'Imana urasohora umugambi w'Imana urasohora umugambi w'Imana nutsindwa oya umugambi w'Imana ntagupfa umugambi w'Imana nuburizwamo oya umugambi w'Imana urasohora umugambi w'Imana nutsindwa oya umugambi w'Imana ntagupfa umugambi w'Imana nuburizwamo oya umugambi w'Imana urasohora niyo yonyine igira ikirema ikagikomeza niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe utuze wongera utuze umugambi w'Imana urakomeje niyo yonyine igira ikirema ikagikomeza niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe utuze wongera utuze umugambi w'Imana urakomeje ayo mashini baraye Imana muyakome kandi mugende uko indirimbo igenda Danyeli mugoba rw'intare bamujugunyamo bagira ngo arapfa agezemo arazisegura araryama arasinzira suko zari zabuze amenyo nuko umugambi w'Imana wari uhari Danyeli mu rwobo rw'intare bamujugunyamo bagira ngo arapfa agezemo arazisegura araryama arasinzira suko zari zabuze amenyo nuko umugambi w'Imana wari uhari niyo yonyine igira ikirema ikagikomeza niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe utuze wongera utuze umugambi w'Imana urakomeje niyo yonyine igira ikirema ikagikomeza niyo yonyine ifite gahunda ku buzima bwawe utuze wongera utuze umugambi w'Imana urakomeje ariko se mwabaye iki ko mbona ntaza ahantu muri nibyo koko waratawe nibyo koko barakwanze nibyo koko warashavuye urababara ariko umugambi w'Imana urahari nibyo koko warahombye ubura abantu ubura n'ibintu nubwo bimeze bityo humura komera nshuti yanjye umugambi w'Imana urahari
ibyo koko waratawe kandi koko barakwanze ibyo koko warateraganywe urababara hari ku mugambi w'Imana urahari ibyo koko warahombye ubura abantu ubura n'ibintu nubwo bimeze bityo humura komera nshuti yanjye umugambi w'Imana urahari amashya hirya y'ibikugerageza hari Imana hirya y'abakugambanira hari Imana hirya y'ubukene hirya y'inzara hirya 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 hari umugambi w'Imana hirya y'ibikugerageza hari Imana hirya y'abakugambanira hari Imana hirya y'ubukene hirya y'inzara hirya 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 hari umugambi nubwo cyabo kukabona nayo ihari burya Imana iri kumwe nawe nubwo ubona ugeragezwa uri mu butayu bw'igihe kinini yihangane uyikomereho ngaho komera ukomeza abandi Imana iracyari mu kazi yeye hari umugambi w'Imana hirya ibikugerageza hari Imana hirya y'abakugambanira hari Imana hirya y'ubukene hirya y'inzara hirya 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 hari umugambi ibi bintu bijya kumbaho iyi ndirimbo njya kuyihimba reka mvugeho gatoya mwumve impamvu yayo njya kuyihimba Imana yari imaze iminsi ivugana nanjye ikavuga ibintu bibiri ikambwira ngo nje kugutabara nje kukugirira neza nje kuguhindurira izina kandi nje gukomeza ubuhamya naguhaye irambwira ngo kandi ari akagambane k'abantu bari inyuma yawe bashaka kukwica irambwira ngo ariko ndakurinze usibyo no kubimbwira imbona nk'ubona ikansura nijoro nkabibona hanyuma rero hahise haza umutubuzi w'umusore aza mu isura yo kwihisha inyuma y'isezerano ry'ubukwe agamije gahunda yo kunyica hanyuma kunyica bitabayeho yaranyibye yanyibye buri kimwe je mu rugo arabijyana kandi abijyana ndi mwivuga butumwa kwa kuntu umuntu ashobora kuza akabwira ati nje kugusura menya huba yaje kunsura aje kuneka araza amenya ibyo ntunze aje kunyiba araje atwara iby'agaciro byose televiziyo gaze uburiri ibintu nk'ibyo yikoreramo mbese mvuye mwivuga utumwa asanga inzira rero ndagira ngo mpumurize abantu bicaye hano bafite amatiku yo kubwira Imana ngo ntabwo nyikubona sinzi niba ari wowe wavuganye nanjye umva itangazo Imana ntigira isoni Imana ntimwara ndagira ngo nkwibutse ko itagikora ikosa ryo gufata ubuhamya ngibunagira umuntu imupfumbatishe mu biganza gutse irabanza ikaburema kandi mutangirana urugendo rukagera hagati muri kumwe rukazanasoza muri kumwe ubwayo yaravuze ngo ibiryo by'abana b'Imana ntabwo ari iby'imbwa
kandi maragarita ntabwo arizo kunyanyagiza. Aleluya. Vuye mwivuga butumwa na ro ni sherisha basanze banyibye ngo yongo sorry pore. Namumenye ku munota wa nyuma anwaye na telefone nari nsigaranye n'udufaranga nari mfite. Mubona rengarenga nkari. Ariko muri iyo minsi nkaba naribaza iminsi ni mu masengesho y'itatu. Ntazi impamvu yayo. Ndayakora. Nkajya njya mwivuga butumwa. Nyakora. Masanga batetse inyama nziza sinzirye. Nkavuga ni oya ndi imbere y'Imana ndi gusenga. Sha, nageze mu rugo mvuye mu giterane kibungo cyo kurwanya ibiyobyabwenge cy'iminsi itatu. Barancumbikishirize muri hoteli barambwira ati iki cyumba ni wowe uzajya uryo kiryamemo wowe mukozi w'Imana ukarabe ashushe nakonje uhetemo icyo ushaka inkoko cyangwa sihene nkarya neza nkabyuka njya gutegeka ibyo bantekera ngeze mu rugo nsanga inzirera nicara mu ntebe nizo bansigiye n'udusefuriya duceya. Icyumba cyanjye cyo nari nagize ubwenge nsiga nkifunze basasura icy'abana. Ndicara ndega nshaka kubaza Imana narikoze Imana. Ubundi ibi ni ibiki? Birancanga biranyobera ngiraga Imana nituziranye. Ariko mpita nibuka ko. Aleluya. Ibyo bajyanye ari ibintu ariko jyewe nkabasigaye. Icyo gihe nari mfite igiterane Nyamagabe. Mitamzuka njya mu gasare nda saa 9 nari nsohotsemo ngira Imana ni n'udusigaye nibashaka baze badutware ubwo uri muri akoro Paul aje nzanira ibindi bitangiye safari njya gukorera Imana umva itangazo Imana yo mwijuru iha umuntu ishimwe yariremye ntabwo igira ifata ngira inagira umuntu gusa hanyuma Paul sana awiri kugucisha suki kwanze ahubwo no kugira ngo uzabone ibyo utubwira umugambi w'Imana urakomeje.